Hello, everybody. Guys, tula hanu hakonje ari kurugosi ntago twa. Bijya ntago twabahereza pe. Ntago twabahereza rwose ture ko kubaganiriza muri aka kanya. So mumeze mute? Mumeze neza mwebwe? Aho muri harakonje nkaha? So wamvuze ngo nitwa nde? Ngo nitwa Jo. Yitwa na Dibu, imusi yabaye kameramani, mu kameramani wacu yagize akabazo, ariko ejo zaba hari. Guys, nizere ko mumeze neza rero. Nongeye gushimira umuntu wese uwakoze subscribe, wakoze like, uri gutanga amakomenti, hari abari kuyaduha ku matelefone, uri gusharinga, ni ukuri pe. Kunde shapo kuri mwese muri abantu b'abagabo turabakunda urukundo muri kutwereka mwumve ko twebwe turukubye inshuro nyinshi cyane. So imunsi rero nje kubahaga keyword tukaganireho kameze gate nawe ntekereza kare sha na di nibutse ukuntu nigeze kuba nshaka kujya gusura umugrammeri wanjye yararwaye ariko ndi mu tuntu twinshi ndamusura yarongera numva ntagarakira ndavuga ndashaka kongera gusubira kumusura nangu yabaga kureyo mu rugo ariko nyine kwakunda uburahura uvuga ngo nzamusura ndaje musure ndagiye nimugoroba ukabona umugoroba urarangiye nzajya ejo umunsi ukarangira sibyo nagiye kujya kumusura uwo munsi ndi bugiye ndavuga ndazinduka njya kumusura nje kumureba sanga hatahaza umushitsi mu rugo umushiti wanjye aze gutwara akana ndakamuha ndamuherekeza sheri nasanze muri uwo mwanya mu masaha abiri atatu nari kujya kureba amagrameri nibwo yarapfuye uzagahinda nagize so nahoze ntekereza rero kuba naganiriza abantu gukora ikintu mu gihe ukigitekereza so guys ndabinginze pe niba ukunda umuntu guhera aka kanya wumvise ikiganiro please bimubwire niba wicara ukumva hari umuntu wakugiriye neza hari umuntu wifuza gushimira please bimubwire mboneraho gushimira Nadine mboneraho kumubwira ko ngukunda cyane nukuri ariko si ubwa mbere mbimubwiye ariko nongeye kubikubwira ko mushimira ubushuti bwiza tugirana hanyuma uri umukobwa mwiza ndagukunda cyane nkufata nka sister wanjye so guys namwe rero muri kureba ikiganiro aka kanya ni ukuri niba wumva mukunda na Djo TV show mu cyumba kino kiganiro umuntu ukunda muri aka kanya muri iyi saha cyumva ikiganiro please go and tell him or her ko umukunda go and tell him or her ko umushimira That's it. So rero urumva ko nahaka kanya ko ubwira umuntu kumukunda kirikare grammar wanjye naramukundaga cyane wajyaga bambwira ngo sana grammar wanjye nukuri bakambwira usana nyogokuru usana mukecuru urumva ko twarakundanaga urumva rero nakundanaga na mukecuru wanjye nta kantu atampaga nta kintu atampaga najyaga mva ku ishuri nkabona yaje mu rugo anzaniye ikinyobwa bwa bundi bagura mu ishashi akaza kandi ati mwana wanjye waje akaza kundeba mbere yo kujya kumusura we yumva ngo ndava ku ishuri uyu munsi akaza kundeba mu rugo akampa nk'inunyobwa najya ku ishuri akampa nk'amagana atanu ati mwana wanjye ujya ku ishuri so naramukundaga rero kuko twanasaga urumva ko ni ikintu cyambabaje kuba ntaragiye kumureba mu gihe ndi kuvuga ngo njye kumureba byibuze yari no kwishima avuga ati mwana wanjye nari ngiye gupfa ariko mbonanye n'umwana wanjye nahise numva ko rero ikintu
muri aka kanya nize ko ngomba gukora ikintu mu gihe nkigitekereza niba ari n'umuntu arye n'umuntu abarwaye ukavuga nzajya yejo nzajya yejo ejo akava kwa muganga yakize ya kavuga cyangwa uri mu tuntu twishire kandi nzajya ejo ushobora kugupfana uwo muntu utamusuye kandi uva ko byakubabaza mfatiye ku rugero nyine nk'uko nanjye navugaga ndasura grammaire wanjye muri aka kanya rero ndashimira abashuti banjye bose ntari bumeshoninga ariko njye mpora mbashimira ndabizi ko uwo muco nyine mugira gusa ni na mwiza na nawe bafuriza namwe ko mukora mukawugiye umuntu nkunda mubwira ko mukunda ntabwo ngira abantu nanga ariko burya nanakwanga menya nabikubwira gusa biragoye cyane kubwira umuntu ibintu bibi bimeze gutyo ariko nyine ndi kubyiga uretse ko nta bantu nanga ntabwo nge ndi umuntu wangana ntabwo ndi umuntu wo kwanga umuntu kumva nabimubwira ko mwanga ntabwo ariko niba unabifite mu mutima wawe guys ndakwinginze niba ufite umuntu wanganye uzabimubwire ntubishobora ndakwanga nicyo nashaka kubaganiriza ko niba ufite umuntu ushimira umushimire ngiye abantu ntabwo nzanga ngo mvuge ngo nje gushimira uyu n'uyu mpamvu nkemeye na Dine ni uko turi kumwe kandi mpora mbimubwira na Dine arabizi nawe yabibabwira umuntu nkunda mubwira ko mukunda imico myiza afite ndayimubwira kugira ngo ayikomeze niyo afite imico mibi njyewe abashuti banjye barabizi ko ndakubwira nakubwira iyo mico yawe mibi ko atari myiza ushobora kuyisubiraho ugakora ibintu byiza ariko nkunda kugira inshuti nyine z'abana rero menya bihora nkunda kugira inshuti nkunda kugira inshuti z'abana beza nshimira inshuti zanjye zose aho ziri ko nzikunda kandi nzishimira mbese mbafite ibintu byinshi buri munsi mbafite akantu ko guha nashimira umuntu najyaga ngira umuco wo kuba kera twiga ku ishuri muri segonderi kwa kundi umuntu ntabwo muba munaziranye mwese kame mu bugiye nko kuri tuwarete umuntu akata gufungiraho kuko twebwe noneho amatuwarete yacecagaho yabaga ariho inzira abahungu bacaho rero byasabaga ko ufunga utagira gutya gato ukabona byarangaye so bakagufungira nasohokaga be nk'ushimira kumfungiye umuntu agasigara abyibazaho ni ibintu byiza namwe mbifurize cyane kandi no kubwira umuntu cyiza afite nta buryarya nta mutima ubu rero ndi kwiga iki ubu ndi kwiga iki ubu ndi kwiga iki muri iyi minsi ndi kwiga kubwira umuntu ngo usa neza uwambaye neza nawe nk'uzi mbe nakozi mbonye uburyo bwo kuba nabikubwira mbikunze nakubwira waba usa neza waba wambaye neza niba ukari igihe twigeze kujya ahantu muri tiripu ari amakapozi yagiyeyo mbona y'umuntu nyine w'umunyamakuru ntabwo ndi kumuvuge waba ndi kumwe n'umugabo nyine ati waba ndamukunda ariko yari abizi ko mukunda ntabwo ati teri ha kumukunda nimubwire ko mukunda ndabona ubwo nahera mbwira umuntu ngo ndagukunda ariko mugabo wanjye burya yaramufashe aragenda aramusuhuza aramubwira ati madamu aragukunda so ndi kubyiga nanjye rero kuba ariko bitangiye no kuza kuba mbonye umuntu cyangwa mbonye ikintu nkunze donke nkakubwira ko wambaye neza usa neza ku buryo ugenda uvuga ati wawu ndi kugenda abantu bakambwira ko nsa neza ukuntu uwo muntu agenda yishimye na di aba yishimye so rero ni muri aka kanya mbabwiye ngo ikintu cyiza cya apureshetinge ikintu umuntu ukunda mubwire ko mukunda utazagenda yapfuye ngo ujye kumva ye umubwire ko disi wamukundaga umubwire ko umushimira ku byiza ntabwo ari byiza ya donke nko kukibitekereza ukibitekereza fata telefone yawe ujye inboxi umwandikire umubwire ati buzi n'ibindi burya ndagukunda burya ndagushimira ku kantu keza wankoreye burya uri inshuti nziza
ya bizadufasha rero muri iyi sosiyete turimo turusheho kwenjoying. So guys, ndabakunda cyane, mbifuriza ibyiza, tubafite ibintu byinshi byiza. Mwe wowe ngukunda kurushaho cyane. Sibyo, cameraman wacu nyine yagize akabazo ariko arahari. Ya tubafite ibintu byinshi byiza, mukomeze mu subscribing, mukore like, mu sharing, mbese muzakomeza mubikunde. Mwe mwe mwe.